Yes, umaze iminsi uteka ku bijyanye n'ishoramari ku mazu ya make cyane kandi ameze neza cyane. Uyu munsi tubazaniye inzu iri muri zone utambikiye ahitwa kuri Jibu. Aha hantu ni ahantu heza kandi ubona ko hafite iterambere ryiza na avenue zigezweho. Ubu buso bwose turimo turaza kububereka bugizwe n'inzu nini irimo ibyumba bitatu, salon, salle à manger, igikoni ndetse na douche na toilette ebyiri mu nzu. Murumva ko dukomeje twahita tubona akandi ka annexe keza gasigaje gushyirwamo ibirahuri nk'uko mubireba aha turi kwerekeza. Iyi annexe murayireba ko imeze neza kandi ishobora kwinjiza 100,000 ku kwezi kandi haburamo amasuku make cyane. Aho hantu twerekeje ukuboko aha murabona ko naho ni umuryango usohoka uva ku nzu nini. Urabona ko hano hari ikigega kandi gifata amazi. Tubibutsa ko hafite na parikingi hariya mureba imodoka. Mbere y'uko tugira ahandi twerekera, reka tubanze tubereke muri salon igice cyo hejuru. Ku bw'umutekano wa nyiraho ntabwo aba ari ngombwa kwerekana ibintu biri muri salon kuko si biba biri ngombwa cyane, ahubwo tugiye kubereka iki gice mureba cya salon hejuru kuri plafond. Iki gice murabona ko plafond irimo ari languette kandi languette itajagaraye. Aha hantu rero ni heza, muduhamagare. Igiciro ni miliyoni 55 gusa. Aha icyo cyumba ni icyumba cy'abana hamwe na kameramani. Aho tugeze ni ikindi cyumba cyunganira ibindi byumba. Kiriya nacyo ni icyumba cy'ababyeyi. Salon niyo irimo mastic, ntabwo ijagaraye cyane. Murabona ko aha hantu ari ahantu heza ho gutura muri ibi bihe tugezemo. Noneho rero muduhamagare kuri 0780 387 55. Twerekera hanze aha tugiye, iyi ni parikingi twerekejeho. Tugiye kujya hanze tubereke zone yo hanze, tubereke na ka kayira gahinguka kuri Jibu imbere ruguru gato ya stade, imbere yo ku Muhato. Niho hano tuje kubereka. Iyi nzira murabona ko ntabwo imvura yaguye kandi ntabwo hanyereye, ni avenue nziza. Urwo rupangu ni urwo mureba muri videwo. Ngaho ngwino mu ba mbere wishorere ahantu heza nk'aha. Murabona ko iyi nzira rwose ni inzira nziza. Abantu batinyaga kugura ahantu bitewe na avenue. Iyi avenue ni nziza kandi murabona amazu ahatuye ni amazu y'ibitabashwa, ni amazu meza cyane. Ngurwo urusengero, kameramani agerageze arukurure, urusengero rwo ku Muhato. Iyo ni inzira yerekera kuri urwo rusengero rwo ku Muhato. Urumva ko uzaza aha hantu si ngombwa kuyoboza cyane kuko ni hafi. Twisuburire mu gipangu tugire ibintu tubibwirira, tugire ibintu tubibwirira. Ngaho zana miliyoni 55 z'amanyarwanda tugutuze mu buso bwiza, tugutuze avenue nziza. Iyi nzu ni nziza yubatswe.